Mugenzi wawe ndakwica noneho sha, ndakwica, ndakwica sha, ndakwica. Wagye paa bi di. Ariko se mwa bagabo mwe, ko ndeba murimo kwinanura, nta kintu noneho muri gutangaza? Kudasubiza si babaza. Hanyuma wowe kudasubiza ntabwo ari wowe babajije se? Ugeze wumva njye mvuga? Hanyuma njyewe ugeze wumva mvugwa? Noneho akandi ko kunywa karimo. Ariko se ubundi nkubaza, usanzwe ukaza nta hari umuntu wakagutumye? Nimba ugafite widukinisha, zana twikorera akazi hakiri kare. Najyaga nkazana mwamaye amafaranga yo kukagura, ubu ngubu nayo mwamaye. Ibyo bitwa bimeze nk'aho byuzuye amazi. Muri gutekereza ikintu kimwe kandi nta kindi mwigeze mukora kugira ngo mubone ibyo mushaka. Mwajya mutekereza mukaba abantu bazima. Uyoberwa impamvu agasura kakobanye kabaye nk'aka kanyamaswa? Kugira ngo nyine iba yaruhembutse sha. Mwayoberwa impamvu isura yawe yikunjakunje, wagira ngo nta kintu na kimwe kizima ufite mu mutwe? Kumbi niko wabuze sha. Izi imbwa kandi ipfuye iranutse mwa. Ariko si no kunuka gusa, ahubwo tugiye kumwirenza azajya ananuka atanagaragara. Ukakagaragarira imbere ya Satani, wagera imbere y'Imana kwibura wambe siyo. Ariko kariya nawe urakabya. Hanyuma se nakabyo, ibintu mvuze urabona atari ukuri? Ariko ni ukuri ubona uyu muntu imbere y'Imana azwi. Nimukomeza kuvuga aya magambo yose, ndabafata mbahate bujumba mbakoze isombe. Nawe kibuze bakibwira ikintu cyabaye ingumba y'isi ngo kizajya mu ijuru. Hanyuma se wabona uzajya mu ijuru n'ubwo bugufi? Wese kuri muremure wahaye ikima? Nta kintu na kimwe nahaye Imana, ariko Imana ndayikunda kandi ndanayisenga. Ujye wibuka ko twese twaremwe n'Imana kandi twavuye mu gitaka, tuzasubira mu kindi ngo turutwa ntabwo. Ariko uyu nguyu ntashobora kujya mu ijuru n'ubu bugufi. Niba umuntu areshye gutya, azurira kuri rwego ruzamuka mu kirere, abantu babarebare bazajya bamujya hejuru bamusurire, anukirwe n'imisuzi, amanu yongere amanuke atangire bundi bushya kandi arageze muri 1/2. Gira uti kubera weho uri muremure, uriya ntabwo yava mu rwego rugera mu ijuru, ahubwo ni weho bazuririraho. Aho kugira ngo ngeze mu ijuru ino mbwa irimo, Mana uzagihorere pe, uzagihorere. Ijuru ririmo karyasi, wowe urarinze ukuntu ryari rimeze ni Byaba rimeze neza, wumve ngo abantu bose ninjye wajya ubatekera, nkajya ngenda bumvira ibiryo biryo ibiryo biryo, uwakosheje nkajya mbanza kumushyiramo iki mbere y'uko muha ibiryo. Ariko nimureke mbabwire, nimba mutaraba, umunsi umwe muzaza mu ijuru mukasanga ku marembo, nzabahanura mbasubize mu isi. Iyi mbwa ni kwibuka ukuntu yasamanyije agashiki kanjye, ngomba gikurukuru iri kuzamuka. Ngo mushiki wawe, wakubwira uburyo yarumye nk'urutare rutagira amazi. Kandi wumva ahantu ukabeshyera nyina, namwiyumviye si Mukagatare ari kubeshya, si Mukagatare. Ariko se Kadiga, ntako wazanye ko numva njyewe ngeze ahari indimu? Nakazanye, ariko ni ukwishyura mbere. Ni ukwishyura mbere? None se tukwishyuye mbere ukaducika ukagenda utaduhaye? Ahubwo tubanze tunywe, niturangiza twumvise kanameze neza turahita tukwishyura. Hanyuma urashaka kubanza kukanywa kakaguhaso ari kumwe na mukaso bicaye bari gusangira isombe, nibwo urubona kunyishyura? Turashize. Ariko isombe nakubwiye ko turaguhata bujumba, turaba turi kugukoza iyo sombe. Amafaranga, dukora ibyatuza. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona we songa libala oh yeye Kasongo mbona. Kali bobo. Wagye paa bi. Ugiye kubanza kwica noneho sha, ndakwica, ndakwica sha, ndakwica. Ali bobo. Waje fa wiji.